Senigaranzize muri Musanze naratsinze ni equipe nzima ikinire yayo biranshimije cyane ko ni performance yange nziza nongeye nk'umuntu ushaka ko umutoza ukomeye wejo azaza ni match imishije nari nayiteguye kandi ni match ngendekeye neza cyane coach ni byinshi byari byavuzwe mbere y'i match mwafashe ngo n'urugendo mujya gusura hirya no hino benshi bakavuga bati nibanga mushaka kwa mwarakoresha nibyo urumva twamaze gukina match ya Rusiro ni twagira ikiruhuko tujya muri lokari y'icyumweru cyose nasabye abayobozi ko bama umwanya abakinnyi banjye bakaruhuka bakarelaxinga niko twasabye akantu k'ubutembere tujya gutembera mu baturage dusuza abaturage abakinnyi kugira ngo baruhure mu mutwe dutegure match ya Kiyovu neza ariko coach tactical niki kintu warushije equipe ya Kiyovu Sport urumva Kiyovu ni equipe igendera ku maelema ane gusa ni Serumogo ni Abedi ni Pichu n'abantu babahanga ugasanga ni equipe iragendera ku bantu batatu gusa cyangwa bane bero nafashe umwanya wo kubiga imikinire yabo nanye nshiramo abakinnyi banjye uburyo bwo kubafata kandi abonye ko twabafashe kiyovira cika si n'ubwa mbere nayitsinze uri kumwe na Seninga n'ubundi no muri fazare mwarayitsinze tuvuge ko kuri wowe kanavaro na Seninga cyangwa karavaro gusa na Kiyovu Sport byo itazongera gukora oya byo Kiyovu aho uzajya mbona hose gitinye anyi mufite ekipe ya Rayon Sport kandi nayo ugomba kuzakina nayo hano mu rugo mbere yuko champion isozwa ni match mugiye gutegura gute iyi ntsinzi bafashije iki kuri match ya Rayon Sport mugiye gutegura eh ni morale cyane urumva abakinnyi banje bafite morale Rayon Sport ugura kubwi mwihariko Sunrise niyo ekipe yo mu ntara yitsinze arere tu na Kiyovu niyo nego twari twihaye kwitsinda arere tu Rayon Sport yo nawe zaze ubundi muri fazare nabwo badutsinze ku bintu by'amaherero utamenya iyi retour nabo baze bazi ko barahanwa hano anyuma umutoza ameza ate unatubwire ubushize ubuyobozi bwari bwamuhagaritse murongera muragaruka ese ibyo bari babahagarikiye mwarabikosoye unatubwire uko ameze kugeza kuri ubu eh twarabikosoye cyane kuko twaragarutse nyuma yaho ahita agira ikibazo cy'imvune twa tukina n'abakinnyi agira ikibazo cya Tando Dashil ariko ubu yarakize sima yavuyeho ari gukora kine ndakeka muri umwaka utazagaruka na match Rayon Sport nago azabahaje Kanavaro uyu mwaka mwatangiye neza pe ariko mugezemo hagati bisa nkaho byanga icyo giye n'umutoza baramuhagarika murongera muragaruka tubwire mu ncamake uyu mwaka uko wabagendekeye muri Sunrise urabona equipe ya Rivière Deuxième Division abakinnyi bayizamuye Deuxième Division akenshi 80% nibo baje Premier Division kandi Premier Division buryo itandukanye na Deuxième Division squad twari dufite muri fazare ni twebwe equipe yonyine mu Rwanda itarigeze yongeramo abakinnyi muri retour habaye mu kibazo cya squad nyeya nafatiye igihe yaririmo Ako ramana ko twaje kubikosora bakinyo nk'e turabaruhura tuzana abana bakiri batoya turamiranja mbese urabona ko ari ikipe stable cyane ko babonaga na Kiyovu ko harimo nk'abana barenze nka batanu bari munsi y'imyaka 25 babona ko ari cyo tubarushije imbaraga n'umuvuduko urakoze cyane coach urakoze cyane